Spider-Man, navuga ngo urongeye ubikoze irubavu kuko ntagari ubwa mbere. Sha irubavu ayibonye gute? Twayishimiye cyane. Kandi turashimira cyane abafana bari bari hano, nibo babatumye bigenda gutya bigenda neza. Ibitaramo maze gukora kenshi bizenguruka ku Rwanda. Uyu munsi hari itandukaniro wabanye paraporo igihe cyasize. Ya, umuntu arabibona umunsi ku ngira ngo tuvuge nko nk'igitaramo twaherukaga hano cyaherukaga muri 2019. Urumva abajeune bari abantu bari hano na abajeune ni nandi masura macyacya nabandi bantu bacyacya. Ahanini ubona yuko atari abantu twataramanye nabo ariko bagenda bakura birumvikana bikaba ari nka ni public nshyashya nanone aba muzika nyarwanda bayungutse. Navuga ko ni ibindi bitaramo byongereho ariko nanone ejo nahoze mbara imyaka ibaye myinshi ibitaramo nk'ibi ngibi bikora n'ubundi hagashya. Ni irihe banga Riderman? Ngo nta ryo mu by'ukuri ni n'umugisha w'Uwiteka. Bino bintu ni impano, mujya mubyumva ni impano, niko munabivuga namwe ubwanyu niko mubyita, ni nako bimeze kuko ni impano. So impano rero ntabwo ari ikintu twikuraho, ntabwo ari ibanga dufite turusha abandi bantu, ahubwo ni umugisha w'Uwiteka. Niwe ubana natwe, niwe udukongerera imbaraga, n'aba bafana bakomeza kudushyigikira nabo. Igikundiro umuntu agikura ku Mana, like umuntu ashobora gukora indirimbo n'ubundi abantu ntibazumve cyangwa se ntibazakire. So ibintu byose mu by'ukuri bishoboka kubera Imana gusa, nta n'ikindi kintu cyabidushoboza. Hari umuhanzi uyu munsi uri kunyura mu bihe bitandukanye, hari umuhanzi umaze imyaka runaka uri kunyura mu bihe bitandukanye bishoboka kuba byamuca intege, siko binyuzemo byinshi cyane. Ibanga ni irihe kugira ngo umuntu mu bibazo abinyuremo akomeze akore, akomeze abe Riderman cyangwa akomeze abe umuhanzi ukomeye? Still ni Imana tu, kubera yuko niyo unyuze muri ibyo bintu burya ubitura Imana, urasenga ukereka Imana ibihe uri kunyuramo, uburyo bigukomereye, uburyo bitakoroheye, hanyuma kubw'Imana, kubw'imbaraga z'Imana, kubw'umugisha w'Uwiteka, ukagira Imana ukabona wenda ubisohotsemo. So ibibazo ni ibintu nanone duhura nabyo umunsi ku wundi, ku muntu uwo ari we wese, yaba ari umuhanzi cyangwa se umuntu uwo ari we wese mu by'ukuri, kubera yuko twese tunyura mu bibazo. Namubwira ngo igihe icyo ari cyo cyose uri kunyura mu bibazo, jya uzirikana ngo nta mvura idahita kandi nta sheni idacika, mu buryo bumwe cyangwa ubundi jya wiringira Imana, wiragize Imana, niyo yonyine ibishobora kukuvanaho ngaho. Nakurikiranye ibi bitaramo uko witwaye, nabonye uburyo abafana bakwakiraga ku mbyino zitandukanye. Ubanza ari ukukubika midani bakavuga ngo turagukumbuye mu byawe? Nibyo koko, ariko ntekereza yuko nanone buriya bashonje bahishiwe kuko buriya ngira ngo kuri twe twese turabizi ibihe twanyuzemo mu minsi ishize bya za Covid, ibitaramo bitemewe, ibintu byose. Ubu ngubu nibwo ubuzima buri kugenda bugaruka, kandi nabwo ngira ngo n'ubu ngubu wayibonye hari hahagaze polisi iri kuvuga ngo mufunge saa moya mube mwafunze. Haracyarimo utuntu tw'utubazo duto dutoya. Rero nk'umuhanzi ko organize igitaramo ziko kitari bubeho muri amasaha akuze nk'uko twabigenzaga, ngo dutarame wenda tugeze saa tanu saa sita z'ijoro, nabwo biragoye. So tukaba dusaba rero nanone leta n'abandi badushinzwe, turabyumva yuko hari impamvu runaka zifatika koko, ariko badufashije bino bihe tukabirengaho gatoya, kugira ngo yaba ari entertainment, yaba ari abantu bakora bafite business zijyanye na entertainment, ubu bari boite n'ibindi byose, bagende badufungurira amayira, kubera yuko ntabwo yabyoroshye burya gukora igitaramo uzi ngo saa moya polisi ihagaze hejuru kugira ngo funge. Kandi niko byagenze muri bino bitaramo byose, polisi yabaga ivuga ngo mufunge saa moya. So ku bashonje ibitaramo byanjye ndabyumva pe, kandi nanjye nkumbuye gutaramana nabo, ariko ngira ngo wenda kangaka kaba kagabanyije iyo nyota, ariko baba bazirikana yuko ntabwo ari twebwe, ahubwo hari ibintu byinshi biba biri inyuma yabyo. Hanyuma wataramanye n'abahanzi biganjemo abashya muri bene ibi bitaramo, wabibonera kure avuga ngo bari kuvunisha Riderman, ubibegereye wababonye gute bari umuntu bari bashya muri ibi bitaramo? Kuvunisha gute nyine, hari uwavuga ati Riderman n'umwe mu bari babimenyereye, niwe usabwa umubyizi wo gushyushya? Oya nanone, hari benshi turiho turagendana babimenyereye, ngira ngo na Melody ni umwe muri bo, ariko nk'uko wari ubivuze koko hari harimo abajeune bashyashya, ariko ni na byiza cyane iyo usangiye n'abo bantu b'abajeune, buriya bajya bavuga ngo umusaza uganira n'abatoya atekereza neza kurusha abasaza bagenzi be bataganira n'abatoya, nanone n'abatoya baganira n'abasaza nabo batekereza neza kurusha abajeune bataganira n'abasaza, turuzuzanya rero biba ari umugisha nanone guhura n'abantu bajeune tukaganira tukabana nabo, uretse ko ari nabo tuba duhura kenshi cyane, ariko biba ari byiza gutaramana nabo bantiza imbaraga ku rundi ruhande, nkavuga nayo ya maraso ya gisaza nyashyire ku mpande, wenda ngira amaraso ya kijeune. Irubavu baguhaye inkoni, niba ndi buyite y'ubushumba, niba iriya nkoni isobanuye iki? Wayiguhaye muvuganye?
numvise bamwe no muri publique babaje ngo inkonisobanuye iki bamwe ati ni ubushumba abandi bati ni ubwami reka tubwe ngo ni inkoni y'urukundo tuba ariko tubyita uyakiriye ute kuri wowe iranshimishije kubera yuko iyo abafana bagwereje impano biba ari ibintu n'ibyishimo umuntu ufashe ikintu akakivaniwe avuga ati kino kintu ngiye kukigereza kanaka biba ari umugisha kandi cyane shimire cyane umuntu wayimpaye Imana imuhereze amahoro n'umugisha kandi yagura impano yiwe kuko iriya nkoni niwe wayikoreye ikomeze imwagura azakore n'ibindi birenze biri ntabwo nakurekura rumwe mu bahanzi bakuru bamaze igihe muri Uganda hari ikibazo ntabazize abandi ariko we ntakurekura nakikubajije Iyo mu muziki harimo gushyamirana guterana amagambo kwa hato na hato bamwe bati ni byiza biryoshya showbiz abandi bati birangiza kuko ni amatiku ari versiyo zitandukanye ariko rumwe mu bakuru muri bo ubivugaho ikiroidoman buri muntu wese abona ibintu mu buryo bwiwe ariko gye nanone nk'umuntu wabibayemo amabifu nayo abayemo ngira ngo murabyibuka cyagiye cya bigani kera n'ibindi bintu twagiye ducamo nkuko hari indirimbo kera yavuga ngo intambara yasenya ntiyubaka no gushyamirana n'umutima mu gihe byaba birimo umutima mubi byaba ari bibi cyane kubera ko birasenya ntabwo byubaka ariko bibaye ari ibintu bo bapanze hagati yabo ari business bari gukora it's okay ariko bibaye ari ibintu biri serious nanone byaba ari bibi kubera yuko u Rwanda twubakiye ku bumwe so ntabwo hagakwiye kubaho gutandukanya abanyarwanda kuko abo bantu bose bafite abafana bari inyuma rero kuba hari umuntu wajya ku ruhande rwa kanaka n'undi ku ruhande rwa kanaka ariko bakaba bashyamiranye ntabwo byaba ari byiza u Rwanda rwubakiye ku bumwe kandi dukwiye kubakira ku bumwe ariko ibyo ni mu gihe cyaba ari ikibazo kiri serious kuko atari ibintu bo bapanze ariko ari ibintu bapanze it's okay ubwo yaba ari business yabo bazi uburyo bari kubihandoringa bwa mbere bwo ndabashimira cyane kandi mbabwira yuko mbakunda ngira ngo iyo umuntu ahagaze kuri stage nka gutya agataramana n'abantu bakishimana nawe amaze imyaka 17 muri uyu muziki ntabwo ari ibintu bisanzwe hari abantu benshi cyane twatangiranye batakirimo harimo abatabarusa Imana ibahereze iruko ridashira harimo abagihari bagikora ariko wenda nabo bibagora cyangwa se bahura n'ibibazo byinshi cyane cyangwa se n'abantu batagitarama mu by'ukuri so iyo ngifite abo bantu ibyo bisumiza ibindi ruhande nibo bangira uwo ndiwe nibo batuma byose bishoboka ndabashimira cyane Imana ijye ibahereza amahoro n'umugisha Imana ijye ibasubiriza aho bakura umunsi gundi bansigiye ndabashimira cyane kandi ndabakunda cyane kandi ndabasezeranya yuko nzakora ibishoboka byose ngo ntaba simba disappointing ngabe na gatoya kandi nizere yuko bari tayari kubera yuko urugendo ruracyakomeje muzo tubiri tw'amatsiko kimwe cy'isu na gisubizo automatikari anari nge kukubaza ni nanjye n'umuntu wigeze kubibwira ubwira uti ngiye kureka umuziki ari kurongera ngo uti muzehe yambujije ese ubwira uti urugendo ruracyakomeje ubwo icyo nagisubijwe hasigaye akaza kamwe k'amatsiko kuri stage wakoraga ibintu bitandukanye n'ibyo abandi bahanze kavuga batafatanya bikorwa hari abageze ngo Redman yabonye diru ku ruhande ubwo bitaba ari bibi ariko tumaromatse abafatanya bikorwa bakunyuza ngira ngo abangaba uretse yo ndi nyange niyo twaba dukoranye bwa mbere ariko yaba ari MTN ntabwo ari ubwa mbere hari ibitaramo byinshi twagiye dukorana na MTN hari ibyo twagiye na n'ubu ngo bari ibyo dukorana na MTN turabashimira cyane RFI nari ambasaderi wabo muri bino bintu gushimira abantu bantu rero ni ibintu by'ingenzi kuko ni kenshi cyane abahanzi twagiye tuvuga ngo ibigo ntabwo bishora mu muziki rero abo bantu iyo bashoye mu muziki bakaba bahari none tubibona tuba dukwiye kubashimira kwibuka yuko abo bantu tukazirikana yuko bashoye muri icyo kintu nibyo koko barabyungukiramo yego ariko no kubashimira ntabwo ari ikintu kibi kuko nka MTN yemeye gukorana na Iwacu Muzika Festival mu gihe cy'imyaka 5 abo ni abantu bo gushimirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi no gushishikariza nanone n'abafana bacu gukonsoma products zabo nta kibi kibirimo ntekereza rero yuko ari ni magirirane tujye tuzirikana yuko cyagiye tuvuga ngo ibigo ntabwo bishora mu muziki uyu munsi bakaba babishoramo kubashimira nta kibazo kibirimo urakoze cyane urakoze cyane.